Ni kiraro by'umwihariko gihuza umudugudu wa Rebero wo mu kagari ka Nyarura mu murenge wa Kigarama mu karere ka Kicukiro n'uwa Rubete wo mu kagari ka Nyarufunze umurenge wa Mageragero mu karere ka Nyarugenge ahazwe nko mu Gikombe cyambukiranye umukoki muremure uri hagati y'iyi midugudu yombi ari nawo waruteje impungenge nk'uko twagira imana Emmanuel wo mu mudugudu wa Rebero na Akingenesa arimo mu mudugudu wa Rubete babigarukaho ahantu hajyaga habaho ubutisimo akaba nk'umusangiro imvura yakuba nk'ubugitashye cyo kirori ahantu gutabara umuturanyi wo hakujya ninjoro ngo wakwambuka uyu mukoki byari ibintu bitoroshye kuko hari ahantu habi hahandi twajyaga saa 12 ntwe banacamo nta muntu muri kumwe aba baturage bishimira ko ubu noneho iki kiraro gikuye hwiza imbogamizi ariko ubu imigenderanire igenze neza nta gatwarenze ngo rero gushimira ubuyobozi bwa bwa bituzanije kora ko kiraro kihageze ndumva bitworoheye twese Iki kiraro cyubatswe ku bufatanye bw'umuryango utari wa leta Bridge to Prosperity Maria Rodriguez ushinzwe ibikorwa muri uyu muryango ashimye ubufatanye bw'inzego z'ubuyobozi mu kuba iki kiraro gishoboye kuzura A couple of years ago over 3 years ago we did a Nko mu myaka itatu ishize twakoze igenzura rusange mu gihugu ku buryo ubu dufite urutonde rurerure rw'ibiraro tugomba kubaka mu myaka iri imbere turashima ubufatanye bwa guverinema urwego rw'akarere n'urw'akagari bakomeje kutuba hafi kugira ngo uyu mushinga ujye mu bikorwa umuyobozi nshingwa bikorwa w'akarere ka Kicukiro Umutesi Solange asaba abaturage kuzacunga neza iki kiraro kandi bakakirinda uwo ari we wese washaka kucyangiza nk'uko mubibona bari basanzwe bakoresha uburyo navuga butujuje ubuziranenge kuko banyuragamo hano gikombe ahantu bikoreye inzira ari kubona iteye impungenge cyane cyane mu gihe cy'imvura wabonaga byateraga impungenge ndetse bikaba byanashoboraga gutera impanuka ariko uyu munsi turishimira ko abaturage bacu bagiye kujya bagenderanira icyo twasaba abaturage rero ni ukutareberera uwashaka kucyangiza hari ushobora kubikora by'ubukubaganyi hari n'ushobora kubikora by'umutima mubi wenda ashaka kwangiza gusa aho hose rero turifuza ku ijisho ry'umuturage ryahaba iki kiraro gikoze mu byuma kikaba kireshya na metero 55 z'uburebure cyuzuye gitwaye amafaranga y'u Rwanda asaga miliyoni 76 uwo muhango wo kugitaha ku mugaragaro wabaye kuri uyu wa gatanu tariki 24 Kamena 2022 Inosa Habumugisha Radio Sarusi I Kigali